mihigo neza tukaba urugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere. Imparwa mihigo za Nyamagabe zibaye urugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere. Reka bigerweho. Intambwe yacu tuyikesha intore zuje intambwe we soko tuvomaho. Mu gushimangira ibyagezweho, twahisemo kuguma mu ngamba maze imihigo itubera inzira. Uyu mwaka duhereye mu muryango kugera ku karere. Hawe ubufatanye maze hahigwa imihigo 92 iri mu nkingi zose za guverinoma z'ubukungu, imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza n'ubutabera. Intego ari imwe, umuturage ku isonga. Mu mwaka w'imihigo wagenze neza, aho twabashije kwesa imihigo yacu ku kigero cyiza cyane. Twashyize imbaraga mu gusobanura neza imihigo twari dufite ku baturage bayikorerwa, kuko umuturage ni we shingiro rya byose. Ariko ibyo byo kubasobanura neza nabyo byaje nyuma y'uko twari tumaze kubumva. Mbese navuga ko twafashe umwanya turabumva, tumva ibyo bashaka, ibyo batekereza uko byabakorerwa, noneho nyuma natwe tubasobanurira imihigo twari dufite kugira ngo bayigire mu ruhare. Imihigo yose dufite ikorerwa umuturage, ariko nanone umuturage ni we uyikora, ni nawe ugira uruhare. Icyo nicyo cyatumye tubasha kugira kwesa imihigo yacu. Ikindi cya kabiri navuga, twabashije gukorana neza n'abafatanyabikorwa. Dufite abafatanyabikorwa batandukanye, bose bahurira mu cyitwa JAF. Mu gutegura imihigo ndetse n'igenamugambi, twahuye nabo turaganira, tubereka ibyo abaturage bifuza, tubereka n'ibyo badusabye, maze nabo mu igenamigambi ryabo baba ari byo bibandaho. Icyanyuma navuga cyatumye twese iyi mihigo neza, ni abakozi bacu b'akarere, abakozi ku rwego rw'akarere, abakozi ku rwego rw'umurenge ndetse no ku rwego rw'akagari. Ariko birenze naba abo twita abakorera bushake. Inzego zatowe ku mudugudu, murabizi hari komite iba yaratowe igizwe n'abantu 5. Dufite kandi n'abandi bajyanama batorwa b'ingeri zitandukanye, abajyanama b'ubuzima, abajyanama b'ubuhinzi ndetse n'abavuga rikumvikana. Nyamagabe ubuhinzi burahamye ku bihingwa byaturanyijwe biberanye na Nyamagabe. Hahuzwe ubutaka mu guhinga ibishyimbo, ibirayi, imyumbati, ibigori ndetse n'ingano. Mbere umuntu yasangaga ahinze akazinga, umwe agahinga kw'amashaza, undi agahinga kw'ibirayi, undi agahinga ugasanga ni ibintu bivangavanze. Ariko urabona ko iyo urebye n'ubu ngubu ubona ko ari ikintu cyiza. Tugahinga imbuto imwe, tuziguriye hamwe, tuziguze muri lab, tugahinga imbuto imwe, tugasarura umusaruro, tukagura n'aba bahinzi, tukazishyira ahantu hamwe, bakaza isoko bakaza kuzipakira ziri ahantu hamwe, bikatworohera. Atari nka kwaku n'umuntu agenda agura ikiro hariya, undi agura ikiro hariya, n'ifumbire ikayimanika ikabonekera igihe. Mu kugera ku musaruro mwinshi kandi mwiza, hakoreshwa inyongeramusaruro ya DAPU, IRE na NPK. Kugira umusaruro uhaza abahinzi bagasagurira amasoko byabaye intego, maze harwanywa ubusharire hifashishwagara ngo turumbure ubutaka bwa Nyamagabe. Maze ku buhinzi bw'ibigori n'ingano hakoresha imbuto y'indobanure, ibitumye Nyamagabe iza ku isonga mu kweza neza. Ubutaka bwatwagwaga ari isuri harirwa kububungabungwa, hakorwa amaterasi y'indinganire kuri hegitari 288 n'amaterasi y'ikora buhoro buhoro kuri hegitari 143, byose bigerwaho 100%. Abayakorewe barashima umusaruro ndetse n'ubwatsi bw'amatungo baterewe. Nyuma yo kuducira amaterasi namwe murabibona, ibishyimbo birenda kwera mu minsi mikeya, ingano, ubwatsi ku matarasi, ubu amatungo ararya nta kibazo dufite. Turashimira cyane Leta y'Ubumwe yateganyirije abaturage, cyane cyane by'umwihariko kano gace kacu k'icyaro. Mu mibereho mibi twari dufite, mu by'ukuri ntabwo twashoboraga kurya bihagije, ariko ubu ngubu dushobora kubona icyo kurya, tukaba abana bakajya ku ishuri kandi bariye, bagiye no ku ishuri ndetse bakanarya. Mu nyungu cyane yo kuducira amatarasi byaradushimishije cyane. Icyayi cya Nyamagabe ntawe ugihiga. Intego uyu mwaka wabaye kongera umusaruro, maze yatunganywa toni hafi 370,000 zijya ku isoko mpuzamahanga. Ibanga ryabaye kwegera abahinzi, hakubiyemo gushishikariza abahinzi gufata neza icyayi cyabo, kubafasha kubona amafumbire ku gihe, kandi tukagira n'ibyo dukora mu kubereka uburyo bwa tekinike z'icyayi. Mu bihereranye n'ubwiza,
uruganda rwacu ruhagaze neza kuko hano dukora amagrade atandatu ane yo mu rwego rwa mbere n'abiri yo mu rwego rwa kabiri. Muri izo grade zo mu rwego rwa mbere uruganda rwa Mushubi usanga ruri mu myanya itanu ya mbere mu gihugu. Kawa iratunganywa mu nganda za Nyamagabe kugera ku 100%. Intego y'umuhigo igerwaho. Abaturage barashimye aho bibagejeje. Tubona amafaranga duteza imbere, tukagura amatungo, tukabasha no kugura n'ubutaka, tukagura indi kawa. Aho natangiye kwihinga. Naguze mu butaka, naguze mu matungo, icyo nkeneye cyose urumva ndakibona nta handi mbi kurusa ibyo muri kawa. Mu guteza imbere ubworozi, Nyamagabe byabaye intego. Maze inka zirakingirwa, izindi ziterwa intanga ngo havugururwe icyororo. Abaturage babyaza impanga z'inka maze bahiga guteza intanga buri gihe. Intanga ni nziza kuko inka ibyara inka ifite ingufu, ikabyara inka ubona ko ari inka itandukanye n'iyo ku kimasa. Ziba zitandukanye. Duhamagara veterineri akaza akayishyushya akayirindisha itarinze, ubundi akazagaruka kuyitera intanga. Imishinga minini mu karere ka Nyamagabe ibisoko yo guhanga imirimo maze binyuze mu gufasha imishinga mito n'iciriritse. Imishinga 272 ihabwa inguzanyo n'ibigo by'imari. Gahunda ya ejo heza irimakazwa abanyamuryango bashya baraza, ndetse ubwizigame bw'imparirwamihigo urazamuka busaga miliyoni 348 n'ibihumbi 249. Nyamagabe ubu hagezweho gushyira abagize umuryango wose muri gahunda ya ejo heza. Umuryango wanjye ubu turimo turi batanu twese uko turi umuryango wacu. Mugabo yizigama icyatanu cya buri kwezi, nanjye igihumbi cya buri kwezi, n'abana nkabizigamira 500. Ibikorwa remezo bikomeza kubungwabungwa maze kubakwa ibiraro by'abanyamaguru footbridges 7 ngo byoroshye ubuhahirane bw'imparirwamihigo. Iki kiraro kije kudukemurira ibibazo byinshi. Icya mbere kigiye kuduhuza uburyo bworoshye n'umurenge wa Kibumbu na Kibirizi cyubatseho. Kiradufasha igihe imvura yagwaga abantu ntibabonaga uko bahura. Ari abajya ku isoko, abanyeshuri biga kuri ariya mashuri baturuka Kibumbwe, iyo imvura yagwaga bararaga, ariko ubu baraza kubona uko bajya biga, batambuka bakajya kwiga neza nta kibazo. Natwe rero abaturage nyine tukagendaho nta mpungenge ngo umuntu aragwa mu ruzi. Hari abantu baguyemo banapfuye kitarahagera, ariko ubu ngubu ndahamya ko gifite akamaro nyine kanini ko gutuma duhura nta mpungenge. Amashanyarazi arakwirakwizwa hifashishijwe imiyoboro migari, abaturage bayagezwaho bibabera isoko yo guhanga imirimo no gukora amasaha menshi mu bikorwa byabo bya buri munsi. Maze ibigo bitanga serivisi ku baturage 9 bihabwa amashanyarazi ngo serivisi zigere ku baturage. Tubahabona twabaga ahantu hatabona, none ngubu tubahabona turacaginga nta kibazo. Nk'iyi telefone yanjye ntabwo bivuga isayinjiza, ariko amashanyarazi arinjiza. Rero ni byiza nabubonye. Nafungaga saa moya cyangwa se naba ntishyuye bivuga isi si cyane, ubu ariko ngubu usigaye nkinga saa 3 kubera umuriro w'amashanyarazi kandi niwo ngera arahabona hose. Mu guteza imbere imibereho myiza, ubuzima buzira umuze bwabaye intego idakuka mu mparirwamihigo za Nyamagabe. Maze COVID-19 ikomeza kwirindwa hubakwa ubukarabiro 9 cyane cyane ahahurira abantu benshi. Ibikorwa remezo bifasha mu kubungabunga ubuzima byitabwaho, hubakwa poste de sante zifasha abakoraga ingendo ndende. Yari nk'amasaha 2 ku muntu uzi kugenda, ariko tugize amahirwe ndetse n'ibyishimo tugiye kubona, tubona ubuyobozi bwiza butwubakiye ivuriro hafi. Ikibazo bizakemura ni uko ivuriro ritwegereye, ubwo umubyeyi yabaga agiye kubyara tuzabasha kujya duhamagara imbangukiragutabara, noneho umubyeyi ihamugeze ndetse n'umurwayi. Ikigo nderabuzima kimwe cya Shaba gihabwa amazi meza kugira ngo gikomeze gutanga serivisi nziza ku bakigana. Hano kwa muganga twabonaga amazi bitugoye, ariko ubu dusigaye tuvoma hano, iriba riri hariya turavoma nta kibazo. Aba ntareka gushimira cyane cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika watekereje kino kigo nderabuzima ko kigomba kubona amashanyarazi n'ayo mazi, ndetse n'ubuyobozi bw'akarere. Icyumba cy'ababyeyi maternite mu kigo nderabuzima cya Cyanika kirasanwa, maze ababyeyi bongera guhabwa serivisi nziza ahantu heza. Twarishimye ubwo kumva gahunda nziza
kumatente yacu giye gusanwa ubu tumerewe neza yarasanwe icyo gice cyarasenywe cyongeye gisubirwamo ha hashirwamo n'amarange ibindi byose yemwe n'ibikoresho byaguragamo ubu imeze neza ku bitaro bya Kigeme hubakwa inyubako izahuzamo serivisi zinyuranye mu rwego rwo kororeza abarwayi kugira ngo serivisi zose bazihererwa ahantu hamwe maze serivisi z'ubuzima zibagereho vuba kuvuga ngo umurwayi azajya yinjira muri iriya nzu asohoke mu iriya nzu serivisi zose azibonye bizadufasha cyane kubyerekeranye n'igihe umurwayi yamaraga ari kuzenguruka mu bitaro bya Kigeme ashaka serivisi ubwisungane mu kwivuza buratangwa mu Karere ka Nyamagabe abaturage bakoresha uburyo bworoshye bwo mu matsinda yo kwizigamira abana bato bitabwaho hirindwa igwingira ahubwo himakazwa imirire myiza kuri bo ibi byajyanye no kugana amarerero kuri bo ibitumye Nyamagabe ikomeza kugira ejo heza hazaza h'abana bayo mu burezi abanyeshuri bashishikaje gutsinda neza aho guta amashuri maze kuba ku byumba 40 n'ubwiherero 80 bituma ubucucike bugabanuka ahubwo ireme ry'uburezi rirazamuka ibi byumba rero cyo mbona bizatumarira nyirizina nuko abo bana nibabasha kwiga biga mu buryo buri single shift cyane ko ari nayo gahunda ya leta bizadufasha kugira ngo bwa bucucuke bwari bwo mu ishuri bugabanuke ugereranije wenda nko ku mibare twabonaga kuri ya gahunda bavuga ko abana byibura 45 cyangwa n'abatandatu mu ishuri tubona bizakunda kandi dukeneye neza ko rwose cya kibazo cy'ubucucuke kizaba gikemutse mu kuzamura imibereho myiza kumarirwa mihigo za Nyamagabe gahunda ya VUP yabaye umusingi w'iterambere ku batishoboye maze abakuze bahabwa inkunga y'ingoboka abafite imbaraga bahabwa akazi mu mishinga ya VUP gahunda ya Munyarwanda irimakazwa maze imiryango 1056 ihabwa inka muri gahunda ya Girinka Munyarwanda bibabera imbarutso y'iterambere rirambye inka wahise guki nyesha ubuyobozi bwiza kuki wahise gutyo nango nayise gutyo nuko ubuyobozi yee nabonye ubuyobozi kera ahugeze ubuyobozi bwigeze gutanga inka nk'ubuyobozi bw'umubyeyi Paul Kagame ubu narakunduye ifumbire inga ibirayi mu migenda ubundi kwenda kubagara ifumbire kuko nta fumbire nagiraga nuko ubwo impawe y'inka gikunduro cya mbere nagitereshije ukenyetezeho rero tezeho ko nzabona amata w'umuryango ukanywa nanjye nkaba natunga ndetse n'abandi aya gene nkesha ubuyobozi ihawe n'umubyeyi Paul Kagame abatishoboye kandi bahawe amatungo magufi bibafasha kwikura mu bukene bukabije batera intambwe igana imbere abafite ubumuga bitabwaho maze bahabwa inyunganirangingo ndetse koperative zabo enye zihabwa ubufasha bwo kwiteza imbere binyuze mu mishinga yabo ibyara inyungu bahuriyeho amazi meza akomeza kwegerezwa abaturage ngo bavunwe amaguru bavome hafi yabo ibyo bishimira ko byatumye bimakaza isuku n'isukura mu miryango yabo mu guhangana n'ingorabe zugarije imibereho myiza y'abaturage abafite amazi atari meza barasaniwe imisarane iravugururwa ndetse abadafite aho ba 36 barubakirwa batura heza ubuhamya bwabo burivugira jyewe nacanaga no hanze barambujije gucana ngacana haraguye inzu imvura yagwa ubwo nkaburara umva bigeragezo byanjeho iyi nzu ya mbere yarasenyutse bazamushimirire ijana ku ijana ntagahutara mu miyoborere myiza n'ubutabera imanza zaciwe n'inkiko zisanzwe zararangijwe abunzi bafasha mu kutabera bwunga maze itorero na gahunda ya Ndi Umunyarwanda birimakazwa bw'indangagaciro na kirazira bitubera umurongo n'imiyoborere myiza mu Karere ka Nyamagabe imisoro ikomeza kwinjizwa ndetse umutungo wa leta ucungwa neza ndetse n'inguzanyo zatswe muri sako ziragaruzwa ibigezweho mu mparirwa mihigo z'akarere ka Nyamagabe birivugira kandi sagaseseshwa rumuri byose byanyuze mu bufatanye butaziguye bw'imparirwa mihigo umuturage ari ku isonga ndetse abafatanyabikorwa bakunganira ndashimira mbere na mbere abaturage ba Nyamagabe ariko birenze ndashimira ba bandi batowe bo mu nzego zatowe zitandukanye ndetse n'abakozi bose bakarere kuva ku rwego rw'akagari kuzamura ku rwego rw'akarere
ndashimira n'abafatanyabikorwa. Abafatanyabikorwa batweretse yuko ubumwe bwacu arizo mbaraga zacu. Mu kwesa iyi mihigo, abo bose mvuze bagize uruhare rutaziguye, tukaba ariyo mpamvu tubashimira kandi tubizeza yuko imbaraga batanze zizatanga umusaruro mu gushyira umuturage ku isonga. Imihigo irakomeje mu mparirwa mihigo za Nyamagabe kandi irashoboka. Imbaraga n'ubushake birahari, intego ni ukubaka u Rwanda twifuza. Mparirwa mihigo za Nyamagabe, urugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere.